akimara gupfa nibwo isezerano rishya ryatangiye, aba ari naho haba iherezo ry'isezerano rya kera, kuko igitambo twari twarahawe isezerano rishya cyari kimaze gupfa. Tubonye amaraso ya Yesu Kristo atubambiwe ku musaraba, kuko igitambo cyemerwaga ari uko havushijwe amaraso. Amaraso ntabwo yavushirwaga ikintu kitabanje gupfa. Yesu Kristo rwa ruto twabanaga narwo kuva muri Matayo, kuva Yohana amuvuga, kuva aza agakura akagira imyaka 30 akagera agambanirwa, akimara gupfa ku musaraba avuga ngo birarangiye. Nawe yarabyivuye ngo birarangiye, nuko iby'isezerano rya kera byari birangiye, ahubwo dutangiye isezerano rishya. Mbanje kubasuhuza bene data, mbifuriza amahoro y'Imana. Yongeye ndagarutse njye gusubiza umuntu yandikiye muri komenti ambaza ngo ese isezerano rishya ritangirira hehe, isezerano rya kera bigarukira hehe? Ndagira ngo muri kano kanya, iki ni ikibazo cyiza uko njya mbibabwira, iyo ugize ikibazo runaka ku butumwa uri gutambuka, ujye munyandikira muri komenti kugira ngo tubashe kuza dusubize ikibazo mwabajije, cyangwa se bitubere akandi kazi muduhaye kugira ngo tugire icyo tubasangiza kandi turusheho gusobanukirwa. Iyi ni Yambi Nawe TV, aho tunyuze ubutumwa bwiza dusobanukirwa n'imbaraga z'Imana ku bantu n'urukundo rw'Imana yakunze ku bantu, bityo tugasobanukirwa neza ko hanyuma yo kuragwa imibabaro kuri iyi si kubw'icyaha cya Adamu na Eva, isi tuyiriho bubi na bwiza, kandi tugasezeranwa kuzayivaho, tukayivaho dutabarutse nta mugayo, tutarimbutse, ahubwo tukazajyanwa mu bwami bw'Imana. Uko uyu muntu yaje abaza ikibazo, ndagira ngo ntangire mubwira ko nubwo Bibiliya itandukanya isezerano rishya n'irya kera, ariko nk'uko mubizi igitabo gitangirira isezerano rya kera n'itangiriro, kuva itangiriro n'ibindi bikurikiyeho, tugatangirana na Matayo mu isezerano rishya, ariko igisobanuro cy'itangira ry'isezerano rishya cyangwa se itangira ry'isezerano rya kera hari aho biri, nshatse kugira ngo tuganire kandi dusobanure neza. Isezerano rya kera ritangirira igihe Mose yahabwaga amategeko ku musozi wa Sinayi, akayamurikira abantu, akababwira ko ari amategeko bagiye kugenderaho. Ari naho hatangiye kuzatambwa ibitambo byo kugira ngo abantu babarirwe ibyaha byabo. Bityo rero ari nabwo hapfaga inyamaswa cyangwa se ibiguruka byatambirwaga abantu kugira ngo bibahanagureho ibyaha bakoze. Niyo mpamvu bishatse kuvuga ko kugira ngo igitambo gihame nuko hagombaga kugira igipfa. Sinzi niba muri kubisobanukirwa neza. Ubwo rero icyambere nagisubije, isezerano rya kera ryatangiye ubwo Mose yahabwaga amategeko ku musozi wa Sinayi, batangira kuyagenderaho. Aho ryarangiriye isezerano rya kera, ushobora kuba wibwira ko ryaba ryararangiriye kuri kiriya gitabo giheruka isezerano rya kera hatangira icya Matayo. Ntabwo ariko bimeze. Isezerano rishya, ndaje kubwira aho isezerano rya kera ryahagarikiwe cyangwa se ryarangiriye. Mu isezerano rishya dufite igitabo cya Matayo gitangira kitubwira ibya Yesu, ariko no mu isezerano, no muri bitabo byitwa isezerano rya kera, baramuhanuye ko Mesiya azaza. Ari nabwo batangiye guhabwa isezerano rishya ko rizaza, hari uzaza yitwa Mesiya. Bigeze muri Matayo iza kugaragara ko Mariya agiye kuzabyara umwana w'umuhungu, kandi amutwitse mu buryo bw'igitangaza, mu buryo bw'umwuka wera, nk'uko mu bisomerwa niko byagenze. Yesu
Yesu Kristo rero yaraje aravuka. Akivuka ibyo ntabwo bisobanuye ko isezerano rishya ariho ritangiriye cyangwa se isezerano rya kera ariho rirangiriye. Ndagira ngo tugendane dusobanukirwe neza iki kintu abantu batazajya bakitiranya. Yesu Kristo yaje nk'urubuto rwari rwiteguye kuzakura rukabera igitambo abantu. Akivuka rero n'ubundi ibitambo byarakomeje bibaho nk'uko babikoraga mu isezerano rya kera, bagatambirwa ibitambo hapfuye inyamaswa, hapfuye ibiguruka, kugira ngo bahongerwe ibyaha byabo bibabarirwe. Yewe anakuze ari mukuru ubwo yatangira gukora ibitangaza, ibyo bitambo byari bihari. Ibi bisobanura ko isezerano rishya ntabwo ryari ryagatangiye. Mwibuke ko nabasobanuriyeho kugira ngo igitambo cyemerwe habanza kugira igipfa. Ibitambo byo gukurwaho ibyaha byabo byaremerwa kubera ko hapfuye inyamaswa. Ariko niba twarasezeranije ko Yesu Kristo azaza, ntabwo kuba yaje akavuka akaba hari ariko ibitangazo bisobanura ko isezerano rishya ryatangiye, ahubwo habonetse urubuto ruzarangiza iryo sezerano twasezeranijwe, ari we Yesu Kristo. Na Yohana yaramuvuze avuga ati hari uzaza kandi uwo muntu sinkwiriye gupfundura udushumi tw'inkweto ze. Isezerano twari turirimo ariko ritarashyirwa mu bikorwa, kuko igitambo cy'isezerano cyari gihari, ari urubuto, ari we Yesu Kristo. Uti byagenze gute rero? Yesu Kristo uko byagenze, akagira aho agambanirwa, akagira aho abambwa, agakubitwa, nibwo isezerano ryari ryegereje ko rigiye kugira umumaro by'isezerano rishya. Yesu amanikwa ku musaraba, arangije umwuka uheze, umwenda wari ukingirije ahera utabukamo kabiri. Akimara gupfa nibwo isezerano rishya ryatangiye, aba ari naho haba iherezo ry'isezerano rya kera, kuko igitambo twari twarahawe isezerano rishya cyari kimaze gupfa. Tubonye amaraso ya Yesu Kristo atubambiwe ku musaraba, kuko igitambo cyemerwaga ari uko havushijwe amaraso. Amaraso ntabwo yavushirwaga ikintu kitabanje gupfa. Yesu Kristo rwa rubuto twabanaga narwo kuva muri Matayo, kuva Yohana amuvuga, kuva aza agakura akagira imyaka 30 akagera agambanirwa, akimara gupfa ku musaraba avuga ngo birarangiye. Nawe yarabyivuye ngo birarangiye, nuko iby'isezerano rya kera byari birangiye, ahubwo dutangiye isezerano rishya. Umwenda w'ukingirirwa hera utabukamo kabiri. Hari ihema ry'ibonaniro abantu bajyagamo bajyanye ibitambo, hari icyumba cya mbere batambiragamo bazana ibyo bitambo, babaga bishe by'inyamaswa zitandukanye n'amaraso yazo, bakabizana gutamba. Ariko imbere hari icyumba kikingirije kiri ahera cyane. Aho ngaho niho twari tutabasha kugera, ariko Yesu amaze gupfa igitambo cye kiremerwa, umwenda wari ukingirijwe ahera cyane utabukamo kabiri. Utabutsemo kabiri byari bisobanura ngo aho twari tutabasha kugera, buri muntu wese yigererayo. Inzira yarakinguwe yo kwezwaho ibyaha byacu byose binyuze mu maraso ya Yesu Kristo. Sinzi niba uyu muntu wabajije ikibazo arimo arasobanukirwa neza. Muri make, mu ncamake isobanutse, isezerano rya kera ritangira ubwo Mose yahabwaga amategeko ku musozi Sinayi, rigasoza igihe Yesu Kristo yapfaga, anaribwo hatangiye isezerano rishya. Yarabajije mbese iryo sezerano rishya rizarangira ryari? Iri sezerano rishya tuzarikomezanya paka mu bwami bwo mu ijuru. Sinzi niba yasobanukiwe. Bene data arimo mudukurikiye, ndishimye cyane kubwo uyu mwene data wabashije kutwandikira. Nawe hari ikibazo waba ufite wumva udasobanukiwe,
kwiga ijambo ry'Imana ni uguhozaho, gusobanukirwa ni uguhozaho. Ntabwo wamenya iyo ujya utazi iyo uva. Tumenye ko twavuye mu isezerano rya kera ryadutegekaga gutanga ibitambo, tukinjizwa mu isezerano rishya n'urupfu rwa Yesu Kristo kubw'amaraso yari ameneye ku musaraba. Umwenda wari ukingirijwe ahera cyane uratabuka, buri wese yigererayo. Kwigererayo bishatse kuvuga iki? Ni uko buri wese ashobora kwihana ibyaha bye akabibabarirwa atabanje gutanga ibitambo, uko yaba ameze kose. Ndakeka ko uwambajije ikibazo yashubijwe. Nawe mwene data udukurikiye, iyi ni Yambi Nawe TV, aho dusobanurira abantu ijambo ry'Imana ritandukanye, tukungurana ibitekerezo, tukamenya byinshi, tukamenya n'uburyo tuba muri iyi si y'ibibazo, duhanganye n'imyuka mibi ya Satani, tukazareka guhendwa n'umwanzi Satani kuko yaneshejwe. Icyo nkubwira cyo ni ukuzirikana iki? Ni uko twinjijwe ahera cyane kubw'amaraso ya Yesu Kristo. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Uwiteka Mana yacu, ndagushimye ndaguhimbaje ko wabanye natwe. Tugushimira igitambo kizima waduhaye Yesu Kristo, cyatukuye mu isezerano ry'ibitambo byotswa by'inyamaswa, kikatwigiza mu gitambo kizima cy'iteka Yesu Kristo, ubwo yadutambikwaga amaraso ku musaraba. Ibyo turabigushimiye kuko buri wese yigererayo, nta rwitwazo, nta mpamvu twatanga, ahubwo idukwiriye ni ukwihana tukareka ibyaha. Nakomeza turinde mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen.